Dukomeje kugenda tubashimira mwebwe mwese mukomeje kugenda mukurikirana ibiganiro byacu kabisa hano kuri Aguka Official. Anizera ko abantu batarakora subscribe bagomba kuba bakora subscribe kugira ngo tujye tubana neza mu biganiro byacu bya buri munsi, amakuru agezweho mu mikino, muri politike, mu myidagaduro, ibyo byose kabisa tugenda tubibacukumbira inkuru ziturutse ku isoko, inkuru kabisa zitariho ivumbi kandi inkuru ziri breaking cyangwa se zigezweho ako kanya. Kuri iyi nshuro tugiye kwibanda ku makuru agenda avugwa muri Rayon Sport, dore ko muri Rayon Sport byacitse nyuma y'uko ekipe izamukiye muri ekipe 8 zigomba kuba zihatanira igikombe cya shampiyona. Iyi ekipe ibivugwamo byo ni byinshi, ariko icy'ingenzi kiri kugenda kabisa kivugwamo, dore ko twageze gutya tukagicukumbura tukaza kugwa kuri iyi nkuru ivuga kuri transfer igiye kuba muri ekipe ya Rayon Sport, dore ko ekipe ya Rayon Sport iri kugenda yifuza umunya-Brazil. Uyu mukinnyi kabisa ukomoka mu gihugu cya Brazil, amazina yiwe ni Eduardo Barbosa Hatamoto. Uyu mugabo w'umuhanga cyane ukina mu kibuga kabisa, aca ku ruhande agenda yataka asatirizamu. Uyu musore ibimuvugo byo ni byinshi cyane, dore ko akina hariya muri Brazil mu cyiciro cya kabiri muri Serie A cyangwa se icyiciro kizwi nka Serie B. Uyu musore amakuru tugenda tuvana mu bwihisho kabisa, dore ko uyu musore Eduardo Barbosa Hatamoto, uyu musore afite amazina agera kuri 3, akina muri Serie B muri Brazil mu cyiciro cya kabiri. Iyi ekipe ya Rayon Sport imenyereweho udukoryo tugiye dutandukanye, dore ko igenda isinyisha abakinnyi bakomeye ivanye mu makipe agiye atandukanye akomeye. Kuri iyi nshuro yazanye uyu musore ukomoka muri Brazil, dore ko uyu musore ishobora kuba igiye kumusinyisha mu minsi itari myinshi iri imbere. Nyuma yaho iyi ekipe ya Rayon Sport igize gutya ikazanira abasore barimo Ruvumbu Heritier guturuka muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, abasore barimo Manase Mutatu guturuka muri ekipe ya Gasogi, n'abandi bagiye batandukanye ekipe yaje kuba igura muri iyi saison. Ibiranga uyu musore Eduardo Barbosa Hatamoto byo ni byinshi, gusa uyu musore ikizwi nuko ari umunya-Brazil ukomoka mu gihugu cya Brazil, igihugu kizwiho kugira impano mu mupira w'amaguru. Uyu musore aracyari muto, dore ko afite imyaka 17 yonyine, akina asatira aca ku ruhande, akinisha ukuguru kw'imoso, ni umunya-Brazil. Uyu mugabo akina ekipe yo mu cyiciro cya kabiri cyangwa se icyiciro kizwi nka Serie B hara mu gihugu cya Brazil, ekipe yitwa Botafogo SP yo mu cyiciro cya kabiri. Rero uyu mugabo amaze kuba akina imikino igera muri 6, amaze kuba atsinda igitego kimwe, dore ko amaze kuba akina iminota 136. Urumva ko Rayon Sport igiye kongera kuba igira gutya igaca agahigo ko gusinyisha umunyamahanga kabisa. Uyu mugabo nkuko mugenda mubibona ni umusore kabisa, umusore ufite uruhu kabisa rw'abametisi bahara muri Brazil. Ekipe ya Rayon Sport uyu mukinnyi wenyine igomba kuba isinyisha, dore ko hari n'abandi bagenda bavugwa, ikomeje kugenda ishaka ku bubi no ku bwiza. Barimo umusore ukina mu kibuga hagati muri ekipe ya AS Kigali, uyu baramuzi cyane muri ekipe y'igihugu Amavubi, uyu bamwita Sabimana Eric akunda kwita Zidane. Ekipe ya Rayon Sport ihanganye n'indi kipe ya Kiyovu Sport bikomeje kugenda byifuza gusinyisha uyu musore Nsabimana Eric Zidane. Gusa ikiriho nuko ekipe ya Rayon Sport ikomeje kugenda ibishyiramo imbaraga kurusha Kiyovu Sport, dore ko uyu musore ibivuga kuri uyu musore Nsabimana Eric Zidane nuko yaje kuba yongera amasezerano muri ekipe ya AS Kigali, avuga ko agomba kuba asohoka muri ekipe ya Rayon Sport. Ku ikubitiro iravugwa cyane kuba uyu musore Nsabimana Eric Zidane, mukinnyi kabisa w'umuhanga ukina mu kibuga hagati, agomba kuba yerekeza muri iyi ekipe ya Rayon Sport. Gusa ekipe ya Kiyovu Sport nayo iraho hafi, gusa ekipe ya Rayon Sport niyo ihabwa amahirwe cyane. Rayon Sport izindi nkuru zigenda zivugwa muri ekipe nuko igomba kuba ikina
ikina imikino ya Primus National League, imikino y'icyiciro cya mbere ihatanira igikombe iri mu makipe 8 yaje kuba azamuka, dore ko mu matsinda haje kuba haboneka amakipe 8 azamuka ahatanira igikombe. Iyi ekipe igomba kuba ihura na ekipe ya AS Do Kigali mu mukino wa mbere, yakira AS Do Kigali kuri stade ya Muhanga, dore ko bitaraza kuba byoroshye. Ekipe ya Rayon Sport urumva ko ni hatari. Ekipe ibindi bigenda bivugwa mbere y'uyu mukino nuko ekipe idafite abakinnyi bagera kuri babiri bakomeye cyane bayo b'inkingi za mwamba, barimo rutahizamu Sugira Ernest ndetse n'umusore Manase Mutatu ukina muri ekipe ya Rayon Sport mu kibuga hagati. Urumva ko ni hatari kugira ngo ize kubasha kwivana imbere ya AS Do Kigali ifite abakinnyi bose uko bakabaye, barimo rutahizamu Chabalala, umwe mu ba rutahizamu beza dufite mu Rwanda. Iyi ekipe ya Rayon Sport rero igomba kuba ikina abo bakinnyi itabafite. Umukino wayo igomba kuba ikina kuri iki cyumweru, umukino wa mbere igenda ireba ko yaboneka mu makipe agomba kuba atwara igikombe. Shampiyona ubusanzwe yabayemo impinduka, dore ko iri gukinwa mu buryo bw'amatsinda, aho amakipe agera mu 8 yazamutse mu matsinda agomba kuba ahatanira igikombe cya shampiyona, na andi 8 asigaye agahatana no kuba atamanuka mu cyiciro cya kabiri ayobowe na ekipe ya Kiyovu Sport. Muri aya makipe agomba kuba ahatana kuba atamanuka mu cyiciro cya kabiri kabisa. Urumva ko ntabwo byoroshye. Shampiyona y'u Rwanda, shampiyona izwi ku izina rya Primus National League, yo igeze aharyoshye. Kuri uyu munsi wo ku cyumweru bagomba kuba bakina, hagenda haba imikino ikomeye cyane, aho ekipe ya Rayon Sport nyine twababwiye ko idafite abasore barimo Sugira Ernest wabonye ikarita itukura na Manase Mutatu, bahawe amakarita atukura ku mukino wa nyuma w'amatsinda. Urumva ko bitaraza kuba byoroshye na gato kuri iki cyumweru. Indi mikino igomba kuba igenda ibanaho ekipe ya Rayon Sport twababwiye ko igomba kuba yakira ekipe ya AS Do Kigali kuri stade ya Muhanga ku isaha y'isa 9. Indi mikino igomba kuba ni Marine igomba kwakira Rutsiro kuri stade ya Huye, ndetse na ekipe ya APR igomba kuba yakira ekipe ya Espoir kuri stade ya Huye. Ni hatari. Ekipe ya APR FC yagaruye umusore Byiringiro Lage nyuma yo kugenda bavuga ko uyu musore yamaze kuba yerekeza muri FC Zurich yari mu gihugu Ubusuwisi, ariko uyu musore yaje kuba agaruka muri rusange, agomba kuba afasha ekipe ya APR kugenda ihanganira igikombe. Ibindi bigenda bivugwa muri ekipe ya APR nuko ekipe ya APR igomba kuba igarura umusore Savio Nshuti Dominique ukina muri ekipe ya Polisi, dore ko umusore nyuma yo gukina muri ekipe ya Rayon Sport ekipe ya APR yaje kuba imubengukwa iramuzana, ariko yaje kuba isohokamo yerekeza muri ekipe ya Polisi. Kuri iyi nshuro ekipe ya APR iramwifuza cyane kuba yamugarura, akaba yayifasha muri byinshi bigiye bitandukanye. Ekipe ya APR itozwa n'umugabo Adil Mohamed, umwe mu bagabo bazi gutoza b'abahanga cyane muri shampiyona y'u Rwanda. Uyu mugabo bizanagorana kuba hari ikipe yamuhagarika, dore ko yamaze kuba agira gutya aca agahigo kuba asoza shampiyona y'ubushize adatsinzwe n'umukino n'umwe. Urumva ko nubwo bitaje kumugendekera neza mu mikino nyafurika, ariko uyu mugabo azwiho ubushobozi, azwiho ikintu cy'igitsure. Ni umugabo kabisa ugira gutya umva agashyira abakinnyi biwe igitsure ku buryo biba bigoranye kuba ekipe ya APR yatakaza. Rero ekipe ya APR iranabahabwa amahirwe kuba yatwara igikombe cya shampiyona cy'uyu mwaka, gusa ntabwo twarenze ngo andi makipe arimo AS Do Kigali ifite abasore bakomeye cyane barimo Salimana Eric, Chabalala Hussein, umusore kabisa uri kugenda witwara neza mu bijyanye n'ubusatirizi. Urumva ko ni hatari. Gusa ekipe ya APR birashoboka ko yanatungurwa cyangwa se igatwara igikombe, ariko muri iyi mikino y'amatsinda biba bigoranye kuvuga ngo iyi ekipe irahabwa amahirwe 100% kubera ko utsindwa rimwe uva murumva. Ni hatari. Ngenda bashimira kabisa mwebwe mwese mukomeje kugenda mudukurikirana kuri channel yacu Aguka Official. Nizera ko mugomba kuba mukora subscribe, abatarakana k'umutuku ka subscribe
bagomba kuba babikora muri rusange kugira ngo tujye tubana buri munsi tuyibagenda tubagezaho amakuru abagenda agezweho. Njyewe ndi Sadik Adolphe, mugomba kuba jya mubana mu biganiro byose hafi ya byose hano kuri Aguka Official. Ciao ciao, reka njyewe mbashimire, mukomeze kugenda mugira ibihe byiza.